Tumubabarire. Bwana asifiwe. Aravuga ngo ndamubabariye. Ibyaha byose twakoze tibirarenga imbabazi z'Imana. Nukuri kose yatubonye Yesu ntaza tubaraho gukiranirwa, nuko umuririmbyi yaza tuvuze ngo ahubwo aza tubaraho gukiranirwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aravuga ngo uriya mwana akwiye kubabarira. Uko bimeze kose tugomba gushima Imana, twaba turiho, twaba tutariho, twaba turwaye, twaba turwaje, twaba turiye, twaba dukenye, uko byaba bimeze kose Mungu ufite impamvu yo gushima Imana. Ufite impamvu yo gushima Imana. Ufite impamvu. Uyu mugoroba nazanye ijambo rikuvuga ngo wisubiremo. Ni izorora tati ijambo rya mbere yarasenze aravuga ngo Mana ngo ndagushimiye ngo umunsi ngo mvuka ngo bamwe muri twebwe ngo mu rungano rwanje ngo baracitse baragenda ngo isi ntiyemera ko bayishikaho ngo ariko njewe ndahari ngo Mana ngushimwe kuko njewe mpari. Arangiza iryo sengesho arasubira kandi aravuga ngo mwikamba kamba ryanje.